turi muri Ukraine hano muri Kiev. Dmitry Kuleba uyu nguye akaba ari ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine avuyeyo, ndetse n'abandi ba ministre nka babiri banenga cyane ibintu abazungu barimo kugenda rwose babemerera kubaha, ariko bwagatinda kubitanga rwose. Ati birababaje cyane kubona ibintu mutwemerera kuduha mubishira ku kanyamasyo kakaba ariko kabizana muri Ukraine. Mu yandi magambo uweshatse kuvuga yuko bigendera ku kanyamasyo, kuko kanyamasyo kagenda gakurura umugongo katavaho kari, ni ukuvuga ngo nabo nicyo bagereranyije n'akanyamasyo. Ati birababaje cyane kubona ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank, nk'uko bisanzwe ni ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane mu makuru, Uwiteka nakomeza bampera umugisha, kuko ni mwebwe bataramu ubundi duharana tunagendana. Sharinga ayo makuru ku nshuti zawe zimenye Rwanda Paparazzi TV umushyashya, ukande subscribe uyisangize n'abagenzi bawe nabo bajye baza tubane muri aya makuru. Turi muri Ukraine hano muri Kiev. Dmitry Kuleba uyu nguye akaba ari ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine avuyeyo, ndetse n'abandi ba ministre nka babiri banenga cyane ibintu abazungu barimo kugenda rwose babemerera kubaha, ariko bwagatinda kubitanga rwose. Ati birababaje cyane kubona ibintu mutwemerera kuduha mubishira ku kanyamasyo kakaba ariko kabizana muri Ukraine. Mu yandi magambo uweshatse kuvuga yuko bigendera ku kanyamasyo, kuko kanyamasyo kagenda gakurura umugongo katavaho kari, ni ukuvuga ngo nabo nicyo bagereranyije n'akanyamasyo. Ati birababaje cyane kubona imirwano iri Bakamuta hangaha, tugerageje guhagarika ingabo z'Abarusiya n'Abawigina kugira ngo bagukomeza kutwinjirira bya bira mupango, ariko tukaba turi kubura support yanyu, kandi mwakabaye muyiduha tukabasha kwivuna umwanzi w'Umurusi. Ariko kugeza ubu ngubu kuki mutubeshya? Niba mudashoboye kuba mwaduha ibintu mwabiretse mwakatubwiza ukuri mukatubwira muti nta bihari, tukamenya ko nyine ubwo twandikiwe gupfa tugashira Abarusiya batwishe, ariko mukareka gukomeza mutubeshya. Ubudage mwatubwiye mu kwezi kwa gatatu, hagati mu kwezi kwa gatatu ko muzaba mumaze kutwoherereza izi mbunda, kandi koko niko babivuze nanjye ndabyibuka. None kugeza ubu nta kintu muri kutubwira. Muratekereza yuko hano muri Bakamuti Umurusiya azakomeza gutegereza ngo tubanze tubone ibirwanisho? Cyangwa ati reba duhagaze kuri Bakamuti turimo turarwana tugasigara tuniyambuye amashati, tukarwana tutanambaye n'amashati kugira ngo hatagira umuntu ujya kudutwarira igice, ariko ntimubireba. Twabasabye imbunda, nta basirikare twabasabye, ariko si ibyo mwemeye kuduha, mwabiduhaye mugahigura bose mwahiguye mukaduha izo mbunda tukikorera akazi ko twebwe twishoboye ku kintu kijyanye n'ingabo. Ingabo turazifite, nta kindi kintu twebwe tubasaba, turabisabira imbunda. Nimuduhe imbunda ubundi murebe icyo dukorera Abarusiya. Ibi ngibi Dmitry Kuleba nubwo abivuga yanyujijemo yibutsa abazungu, arababwira ati ku munsi w'ejo twakubise Abarusiya bakabakaba hafi 1,500 bose bahasiga ubuzima. Ati ibi ngibi ndibaza mwabibonye mu makuru. Rero urumva niba dushobora kuba tugikoresha za mbunda zacu zo hambere tukaba tugihagarara tukarwana, ni ukuvuga ngo tubonye support yanyu mwatwemereye no mu birindiro hose twahabamara bakwanga guhunga twabica tukabamara. Rero mwe mudufashe muduhe ibyo mwatwemereye, mureke kuba rwose abanyafurika cyane, kandi muvuga ko muri abazungu. Ni muduhe ibyo ngibyo byacu mwatwemereye turwane n'abantu bagabo, murebe ko tutabasubizayo. Twebwe Abarusiya turabazi, nta mbaraga bafite ahubwo bagira umunwa n'izina, kwitwa ngo barakomeye umunwa n'izina. Uyu ni Dmitry Kuleba niwe wari urimo kubivuga. Ati naho ubundi icyo kuvuga ngo bafite imbaraga ntazo bashobora kurusha Ukraine, uko niko kuri, jyewe ibyo ndabibabwira mbizi neza. Naho ubundi
kugeza ubu ikibazo turi guhura nacyo ni ikibazo cy'imbunda ibirwanisho naho ubundi turamutse tubifite yewe ntabwo ni nko kuzimya buji twaba twabirukanye kuko no kugeza ubu ngubu barimo barahebebera hirya Bakamuti kwinjira baratera intambwe imwe tukabarasa bagira gutya bagerageza gusa naho barebye muri Bakamuti tukongera nanone tukabarasa ibingibi nanone byashimangiwe na Alexei Zanikov ministre w'ingabo yavuze ati ibundi kintu turi kubura ni kimwe gusa n'ibirwanisho ubundi tukakwereka ko ubyo nababwiye yuko umurusi yazahura n'ibibazo mukareba koko kadahura nabyo mwe mwadufashije mwarabitwemereye Ubudage Finland ndetse na Denmark n'Ubufaransa mwarabitwemereye nimuduhe ibyo birwanisho noneho ubundi turebe icyo umurusi yibwira ko afite imbaraga tumukoze isoni kumugaragaro bakomeje bavuga yuko bamaze kubona icyizere cyo kubaha indege kuri ibyo bihugu bindi byamaze kuyoyoka ati dutegereje izizava Slovakia ndetse na Poland naho abandi bo rwose nabo kutubeshya gusa Poland yivuze ikintu byanze bikunze irahigura ibyo turabize ariko abandi ntabwo tubyizeye iby'indege byo rwose twarabibonye ko mutafata indege zanyu ngo muzohereze muri Ukraine ariko ntacyo bitwaye twebwe tuzarwanisha ibirwanisho byacu dufite bikeya ariko kandi namwe mujye muhigura ibyo mwabashije guhiga ngayo nguko ayo namwe nanone nayandava muri Ukraine amakuru akomeza za yisukiranya natwe tukavuga duti turahari gatanu kuri gatanu ukomeza kuyasukumira abataramu reka twihute nanone twinjire mu yandi uwiteka akomeza guhezagire kwari turi mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine. Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu nimuduhe subscribe noneho nimumara kuzikandaho fresh mwibuke mugerageze noneho munakande no kunzogera aho ngaho ubwo abona nabaje ubwa mbere bagiye gutangira kubana natwe kuri Rwanda Paparazzi TV inzogera isobanura yuko muba mugiye kujya mutangirana natwe amakuru guhera saa 11 za mu gitondo tugakomeza mpaka kugeza saa 4 z'ijoro tutigeze duhagarikamo na gatoya ahubwo turimo turabakubita ama episode y'amakuru niko bimeze nimwumva mvuga nasaraye mukuntu mujye munyihanganira mba navuze cyane noneho rimwe na rimwe nkasarara nkumva ntabwo biri kuvamo neza ariko nyine ni ka kazi niyemeje ngomba gukora kubera muri abataramu bacu kandi tuba tugomba kubakubita ikintu cyitwa amakuru ari kuvugwa ku isi buri kanya niba mwamaze kuhagera ngiye kubihutisha cyane mbajyane mu kibuga cy'imirwano hano hafi y'imipaka y'u Rwanda ndetse na Congo tugiye mu burasirazuba bwa Congo niho tugiye kuba tujya turebe ahantu nanone narababwiye ni ku ntambara yo muri Congo iyo byakomeye kenshi cyane mba mpari indege za FRDC zigera muri zirindwi nazo muri uyu indege zigera kuri zirindwi za FRDC zirimo zirarasa ibisasu biremereye ku mutwa M23 wa ibintu bimaze gukomera aho none ubona ko ingabo za Congo zagerageje noneho kuba zazanye indege harimo ubwoko bwa Shokoye ndetse Shokoye 25 na Shokoye 18 izi ngizi tukaba twamaze kumenya yuko ari indege zimwe zagiye ziva mu bihugu byo hanze zikaba zaraje zoherejwe mu buryo bw'ibanga kugira ngo bazihe leta ya Congo nk'uko turimo turabibona zazindutse zikubita ibisasu biremereyeho hano muri Rucuru nibwo ni ukuvuga ni mu bice
ni mu bice bya Cyanzu ndetse na Runyoni. Aho ngaho niho cyane cyane barimo barakubita, izi niho barimo barakubita ibisasu, kandi aho hose hararangwa n'ingabo za M23 nizo zihari, niho barimo barasakirana kugeza ubu ngo. Ikaza nanone kuri mwebwe tugiye kubana namwe muri aya makuru atari ivumbi, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Muri abataramu, niyo mpamvu nanjye mba ngomba kuba ndi kumwe n'abataramu tubakubita amakuru. Reka twihute, niba uri mu Rwanda ukaba ariho udukurikiranira, ni byiza cyane, natwe turakwemera cyane. Ushobora kuba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda cyangwa se ukaba uri hagati no mu murwa mukuru wa Kigali. Niba uri muri izo ntara zo mu niba uri muri iyo mijyi yo mu burasirazuba yose, ariho udukurikiranira, guhaye ikaze muvandimwe, ngwino tubane muri aya makuru nta gihunga, wicare hamwe ubundi tugukubitira amakuru, niko kazi twiyemeje. Ushobora kuba nanone uri mu majyepfo y'u Rwanda, za Musanze ndetse na Rubavu, byose birashoboka, tubahaye ikaze. Nimuze twibanire muri aya makuru. Niba muri na za Rusizi ni byiza, cyangwa Nyamasheke na za Karongi, mariho mudukurikiranira ikaze. Reka noneho twihute tujye Gikongoro. Nituva hano muri Gikongoro turahita tugaruka twihuse cyane i Huye ndetse na za Muhanga ni Nyanza. Umunyarwanda wese uri muri ibyo bice ndetse naho hirya ku Kanyaru, mwese tubahaye ikaze. Reka dusubire kuri iyi nkuru yo muri Congo, tubanze turebe ukuntu bimeze bite. Kugeza ubu ikinyamakuru Congo 24 kivuga ko igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo, iyi ni FARDC, cyatangije nanone kuzana izindi ndege kugira ngo zikomeze kurasa mu birindiro by'uyu mutwe wa M23 ukomeje gushengesha iki kibuga, ukomeje kurwana udasubira inyuma mu burasirazuba bwa Congo. Hano ni muri Rutshuru niho hari imirwano ikomeje gushyamiranya FARDC ndetse na M23, nyuma yo gukubita FARDC ku butaka bagakomeza babambura ibice byinshi. Ngira ngo barebye baravuga bati uko byagenda kose, nituramuka tudahagurutse cyangwa ngo tuzane indege zimwe tubitse mu bubiko baduhaye za shokoye, aba M23 ntabwo dushobora kubava imbere. Nibiba bidashobotse kuko twazana indege, nibwo batangiye bazana indege. Mwabonye amakuru yakomeje gucicikana bavuga yuko habonetse indege yavogereye ikirere cy'u Rwanda. Yego, biranashoboka ko byanabaye, ariko burya n'abanyamakuru nabo bazi gushyushya intambara, n'ibitabaye bakaba babirema ko byabaye, mbega bakabikabiriza mu yandi magambo. Yego, iyo ndege yaratambutse ndetse yari iri mu butasi, mu makuru dufite ava muri Congo Kinshasa, yari iri mu butasi irimo gushaka kugira ngo ibanze irebe aho nibaza guhaguruka abangaba bo muri FARDC ibice baza kuza kurasa, no kureba neza ingabo za M23 ahantu zaba ziherereye. Rero ikimara kugenda iyi ndege kuva ejo n'uyu munsi, nibwo haje noneho izindi ndege nyinshi zageraga muri zirindwi zigerageza kugaba ibitero bikakaye cyane barasa ku birindiro bya M23. Kugeza ubu M23 nta ndege yigirira, ubundi yo yigirira imbunda zo hasi zirimo izirasa marokete, nigeze no kubona bafitemo n'izitwa za AWIS, nizo bakunda kwifashisha ndetse kugira ngo babashe guhangana na FARDC. Ikinyamakuru gikomeza kivuga giti izi ndege zirimo izo mu bwoko bwa shoko, iyo nabivuze ngo aho zatangiye kurasa mu birindiro by'uyu mutwe nk'uko byemejwe na Lawrence Kanyuku. Uyu ni umuvugizi wawo mu bya politiki, ubwo ni ukuvuga ngo ni umuvugizi w'umutwaye wa M23 mu bya politiki. Niwe wabitangaje mu butumwa bugufi yanyujije kuri Twitter ye. Yavugaga yuko M23 igomba kwirwanaho, nta mananiza ikirwanaho kandi bikomeye.
kuva ngo bazanye indege zihangana na M23 ngo nayo ntabwo iryamye cyangwa sabana bagomba guhaguruka bakirwanaho byaba ngombwa n'izo ndege bakagerageza kuzimanura. Ati ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Congo ririmo kurasa ibisasu biremereye remereye ahantu hatuwe n'abaturage. Turahamagarira umuryango mpuzamahanga kwita ku kaga Bwana Tshisekedi arimo gutera mu baturage. M23 irirwanaho ariko kandi mu kwirwanaho n'izi ndege za FRDC zo zikarekura ibisasu zitanitaye naho abaturage bari. Gusa M23 irimo gukora ibishoboka byose ngo ikomeze ihungisheho gatoya abaturage bari mu bice byabo aho bayobora, ariko nanone ukabona yuko byanze bikunze izi ndege zikomeza kwataka cyane ahantu hari abaturage. Umuvugizi wa M23 uyu nguyu muramumenyereye mu bya gisirikare ni Majoro Wiringoma, nawe yemeje ko aya makuru avugwa niyo ku baturage. Avuga ko ikigamijwe na Leta ya Congo ngo kigamijwe na Leta ya Congo y'Ikinshasha ari ukurema umwuka w'iterabwoba, ariko nanone no gushira mu kaga ubuzima bw'abaturage, kuko uko bakomeza kurema umutwe w'iterabwoba ni nako n'ubuzima bw'abaturage burushaho gukomera kuba bubi cyane. Amakuru atangwa n'inzego za gisirikare muri Congo Kinshasa avuga ko ibirindiro bya indege z'intambara za FRDC ngo zatangiye gusuka ibisasu, ndetse ubu ngubu bari kwifashisha indege nyinshi zirenze imwe ngo bagerageza kureba ukuntu bacogoza M23 ku butaka, dore ko intambara yo ku butaka yo isa naho igenda ibananira aho bagerageje kujya kurwanira. Yewe M23 ibakubita inshuro ikanabirukankana. Mwagiye mubona amavideo menshi twagiye tubaha ibagaragariza ukuntu bari gukimbagira ndetse babafatana imiji. Kugeza ubu ahibanzwe cyane gukomeza hasukwa ibibombe by'izi ndege ni mu misozi ya Cyanzu ndetse na Runyoni muri territoire ya Rucuru. Kugeza ubu biravugwa ko ibi bitero byatumye Abanyekongo batari bake bakomeza guhunga, nanone baciye ku mupaka wa Bunagana berekeza hafi muri Uganda. Nk'uko biba bimeze narababwiye ni jyewe mba mpari 5/5 mbagezaho amakuru avugwa ku isi yose. Kugeza ubu ntiharamenyekana niba hari ababiguyemo cyangwa hakaba hariho n'ababikomerekeyemo bitewe n'ibitero by'izi ndege. Birasa naho byakomeje guhungabanyamo abaturage, bamwe bagacukwabo n'abandi bagacukwabo, haba ku ruhande rwa M23 kugeza ubu nabo nta makuru barimo gutanga y'abasivili bashobora kuba bari kugwa muri iyi mirwano iri guhuza M23 mu bitero byabo by'indege iri guhuza FRDC mu bitero byabo by'indege na M23. Reka ngaruke mu kanya Uwiteka akomeze abarinde. Katurebe iyindi nkuru hano. Tubonye yuko Abarusiya bamaze koherereza Tshisekedi indege. Ndaje mu kanya.